Ndekura Umbazwe banaba kuva twitwa bene Rwanda imitima yacu ikunda Rwanda dufite intango y'umuco wacu ubupfura bwacu bukaturanga duhuje isano y'ubunyarwanda iyi mahanga ubudasa bwacu bukaturanga nk'abanyarwanda bikabarenga bakadutaka bati mbe mwana mwiza w'ingeso nziza uvuka hehe ko biturenze ubwo natwe tukabirata tuti nduwi Rwanda rwa Gasabo tukabikundirwa bitaryarya bakatubanira ibi biramba maze tukabanduza umuco wacu ndekurumbazwe ubumwe bwacu nk'abanyarwanda bwaradutungaga bikaramba utaburara ntetse wanjye nta mubyeyi wundi Rwanda twubahana bimwe bikwiye umuco wacu ukaduhuza ndekurumbazwe banaba kazunga jara tuzonga tuzunguzaho n'uruzungu rurimi rwacu bwararusenya intego y'abanyarwanda iraviririrwa icyo tugambiriye kirasenwa maze aratoza ibyo biratinda injiji zize ziramuyoboka dutora imiri n'imihora basaga miliyoni bahasiga ubuzima mu minsi ijana abo batunzi batunze ubutindi imitima yabo itagira umutuzo kuvuga badutega imitego mitindi batekateka imitwe itaturaza Rwanda we badutahaho mu naho imitima yacu igatera idatuje abura u Rwanda rwa Gasabo ko basangiraga nta busambo ibyo bisambo bisenya amateka meza dusagwa n'umwijima w'ubusambo tugira ingeso z'ibyo bisambo byasambanyaga n'abasamba bitanatinya n'abacuka ndekurumbazwe havutse icyorezo kiraturenga kijya no mu bayobozi babura ubwenge b'abarimu bafundaga abanyamafuti nabo barafudika no mu baganga kirabatera aho kuvura nabo barica ndekurumbazwe wari umuturanyi ko yatinwe wari umubyeyi akaba umutindi n'ababapadiri barabishima bumva nyaruhu rweru ko ababwira ati shapure wapimire n'umuhoro ni televiziyo ndekurumbazwe kubwo umuco mubi ducama amoko abacancuro b'inda ndende bisha abatagira icyasha n'igicumuro bati igicucu cyaratukwice ucika iwacu babica babaciraho utwabo biba umuco udacika bati si wabo ndekurumbazwe iyicara ubuzo sinakubwira ngaho yewe mu misarane mu misozi no mu bishanga abana bakicura bisazisi ababyeyi babo ngizi impinja no mu gituza cy'utacyumva ndekurumbazwe mbibutse bya bisahira ndabyayagaye mu mpinga imiri n'imihoro ku muhigo bihiga b'uru Rwanda amarere yarenze amarembo inzara yugarije benshi b'inzira karengana umuriro bagashumika ntacyo batinya nta gushidikanya ko muruhukiye muri mu mahoro ndekurumbazwe ibuka bya bihabungeri babaye amasega impfubyi n'abapfakazi b'intege nke babura amavu n'amajyo amahwa yababereye amababi baratoteza biratinda batabatutse muvahi wacu ibuka ya minsi yabaye mibi biratinda n'utoko watatokorwa ya majoro atagira ubwiza reka nyavume naragatsindwa ntimuzagaruka iwacu kundi ntibakiri babandi baruzi kwa kundi barahindutse ibi bya nyabyo ndekurumbazwe mbese rubyiruka aba bakoze ibi bakwiye iki erega baciye bugufi bacika ku muco mu buducamo amacakubiri batubwo bubwa wapi bwana n'ubwiyunge basaba imbabazi barazihabwa umuco wacu ubwo turawutunga urwo rugendo turaruhuje ndekurumbazwe mbe rubyiruko mumbe hafi twitabura u Rwanda tuti karame mubyeyi turutumikiriye imahanga tuti y'amacakubiri twara yataye dore duhuje ubwiza bw'ubunyarwanda ndi umunyarwanda ikaba igicumbi ndekurumbazwe Rwanda namye ubabazwa kenshi ahararaga imfura zawe amarira araharara ya matiku yaterwaga n'abatindi batagira umutima w'ubutunzi bw'umutuzo twara yataye dore duhuje intego y'ubunyarwanda umuco wacu n'umwe gusa ni igicumbi cy'ubunyarwanda ndekurumbazwe Rwanda ukwanga nzamurwanya yo gusesereza nzamuzonga nge nzamuhangara ubutarara zisanga bo guza amarira nashaka umutabara zasanga bose barira kuko bakinishije umubyeyi urinzwe Rwanda
kubwo igihango cy'ubunyarwanda babana abanyarwanda babaye indahangarwa bahangara icyaduhangaye. Ya sura mbi yadusanze bayikenye murabitanze bayikenye murabadatinze twese twamye twanga agasuzuguro. Kubwo icyo gihango cy'ubunyarwanda uru Rwanda baruhinduye ya somo y'isoko ya muri soko y'igishimisho isoko y'ubukungu dore amataje araterera amanwa n'ijoro. Ndekura Umbazwe, Ndekura Umbazwe. Bana b'u Rwanda babyeyi bacu, nje kubahumuriza nanone dufite intore zirusha intambwe yagaragaje ubwitange burenze ubundi. Igihe ubwoko burwara ubwonko bugatura ubundi, Sekibi yagaragaje ubupfura burenze ubundi, aca agasuzuguriye imahanga na Afurika nayo bati tuyobore kuko mu Rwanda rutekanye. Ndekura Umbazwe, Ndekura Umbazwe. Rwanda nubwo nshoje ntabwo ntuje, reka nikuze hirya njye ku mbuga nkoranyambaga, njye mu gikari mvune intege bajya bashaka kugusenya, mba umujyanama mwiza kubagukunda, mbi naryana kubaguhana. Ndekura Umbazwe. Nakoze umuvugo wiswe Ndekura Umbazwe kubera ko hari aho amateka y'abanyarwanda yaturutse, hari aho abanyarwanda bavuye, hari aho bagana, kandi hari urumuri rw'icyizere rw'uko ejo ari heza. Duhereye umunsi nk'urubyiruko, ubu ni ubutumwa ku rubyiruko, ni uko ugomba kumfata nanjye nkagufata, tugaterana ingabo mu bitugu, ntihagire urekura undi, kugira ngo dutere imbere, maze umurunga wacu w'ubumwe ureke gucika n'ugusenyuka. Reka wa murage mwiza, umurage mwiza twarazwe n'abatubangirije, tuwusigasire, tuwuharanire, kandi twibuka tuniyubaka, twubaka ejo hacu, twubaka ahazaza h'u Rwanda, twirinda gufatanya n'abasekibi bashaka kutumeneramo, ahubwo tubarwanye twivuye inyuma. Abaca ku mbuga nkoranyambaga basebya u Rwanda, basebya ubuyobozi bw'u Rwanda, basebya inkotanyi cyane zakotanye zikotanye urwababyaye, uyu munsi tukaba turahatuje hameze gutya. Reka twubake u Rwanda dutegura ejo hazaza. Murakoze cyane, Sam Kwizera.